Uyu ni wa mushuti wanjye. Hello. Aba tebuka kandi nibereye mu rugo. Ndi mu rugo ndimo nigana na madamu, ntarimo arakora udusuku. Ntugire ikibazo. Reka nze ngugereho nyine tube tuganira. Oya, niko twiyunze se, ngwino ndi mu rugo nta kibazo. Ndi kumwe na madamu, nicara hano mu kajaride k'iwanjye handi. Nuko rero nta karahure mfite, ariko mfite akarahure nyine, bafite akarahure. Ariko nyarutse, nyarutse. Nyarutse sha, wowe wabaye inshuti y'umuryango, buriya nuko madamu, ariko nawe arahari ndamusobanurira. Dore ariko ndi kubona ari gukora amasuku. Sawa. Sawa. Injira nta kibazo, injira nta kibazo. Sawa, ni hano ku irembo niho nicariye. Sawa. Chérie, hari umushyitsi uje aho ngaho, banza urebe ko bimeze. Ni umushyitsi, hari igihe wasanga. Ese ubu kuki usigaye uri umushyitsi ntumve? Wa, ni umugabo. Ese ubwo nta n'icyayi yanywa? Uzi ko tuba twakimaze. Ahubwo mureba aho ngaho, ahubwo mureba. Ugiye kubwira ko yaba yaje? Yaje, mureba. Muri hano nawe uzajya uneza abakire bene wanyu. Uje kunsenya nicyo ushaka? Mbese gahunda twari turi gupanga nta ubu uzibagiwe? Ntabwo urajya kureba, ujya kureba umugabo wawe. Umuganga musigaye muvugana? Cyane. Mwamenye ni hehe? Twariye. Ushaka kunsenyera se? Reka reka, twarinze umugabo wawe. N'iyo nzu ari ryari sinabimenye se? Yamubwiye kuri telefone turahura, turiyunga. Nimero yawe yayikuye he ko nzi ko atigeze ayibona? Yarayifite. Oya. Ahubwo nkumva ntabwo ari nze kureba. Gahunda Nabonye nguriye. Ntabwo nze kureba n'umugabo wanjye. Salama nshuti. Bite boss? Urumvaga basoje madamu ariko. Ah, namusuze cyane. Waho ingura ari gukura. Namubonye. Numvaga muri kuvuganaho. Amakuru Turimo ni karibu, ni kuganira. karibu, ni karibu. Ambaza amakuru. Karibu sha, amakuru se. Amakuru ni meza. Meze myinshi sha. Urakomeza. Karibu neza. Nanjye arimo kwitambukira. Chérie. Ngwino, ngwino, umushyitsi yashyitse. Ariko baze, amakuru meza cyane. Ni meza. Iminsi myinshi. Narimo kwitambukira. Mbese Shazi. Ariko se n'uyu mushyitsi rwose wakomeje kumva utaramwe ngo tumwitegure mu by'ukuri? Ese mwiyunze gute ubundi gute asigaye agira n'abizi? Cara hano. Eh? Ari umugore n'umugabo. Ufite ijambo mu rugo ninde? Ni umugabo. Cara hano. Cara hano kwanza. Yaragera. Rero madamu wanjye rero, ko mbona utishimye? Ndishimye, nta kibazo. Ko murebana ukuntu? Uyu mugabo ureba uramwibuka? Uramwibuka cya gihe duhura? Ubwo nawe ari ndi kukureshya muri cya gihe kireshya, uyu mugabo agira gutya ushaka kuduteranya nk'uwo muntu w'umudamu aho ngaho, sibyo? Ariko ntabwo nabateranyije, ntabwo nabateranyije. Ntabwo duteranyije. Ntabwo nabateranyije, ahubwo nyine narabigusobanuye ko nyine twakundanyeho, twamenyanyeho, naho ntabwo twakundanye, ntabwo twakundanye, ahubwo ni uko iyo yakundanaga n'umukobwa w'inshuti yanjye, ubwo rero ntabwo. Kirabo. Kirabo. Karame. Namubwire. Kirabo, waramutse. Waramutse neza. Makuru? Amakuru ni meza. Mwana wa mama, rero ujye unyihanganira ninkurakarira, ntabwo ari ukukwanga. Ubuzima tubayemo urabuzi. Ejo nakubwiye nabi, ndabibona ko wababaye. None se makuberekeje wambwiye nabi? Ubwo rero ntabirenze. None se gute asigaye aza hano mugapanga akanzira mu rugo? Ubwo ntabwo ari Icyo nashaka ukunsenyera? kubwira rero, dore amagambo y'abagore bameze nk'ay'abagombozi. Icyo bari kubwira ni iki? Akagore mugira urugamba, muvuga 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 mubwe bwe bwe bwe, muzamutega amatwi. Ni ukuvuga ngo rero nibyo nabwaga, aho abagabo bahurira niho, aho basezerana niho bahurira. Uyu mushuti wanjye twabaye inshuti, ni inshuti y'umuryango, twaje kugira gute, turiyunga, turanasangira, ubu n'agacupa dusigaye dusangira nta kibazo. Umva rero, nubwo byari byabayeho, ariko burya nta kuntu, burya abantu b'abagabo burya bakora gutyo. Oya, ntabwo. Cyonzi neza cyo. Gasheri wanjye niwe nahisemo. Cyonzi neza cyo ni uko ukinkunda. Iyi, ndagukunda. Nawe ndagukunda. Rero kugukunda rero ntabwo bivuze ko twaca umuntu mu rugo. Ntabwo nakubwiye nabi rero, nta yindi. Hari imyitwarire idakwiye umwana w'umukobwa nkawe. Kirabo, uracyari umwana muto cyane, muto rwose, muto, uri hasi yanjye, nawe urabizi. Ntabwo bikwiriye ko twagera ahantu ugashamadukira abahungu utazi, sibyo? Kare, mbabare nyine, ntabwo nzongera. Ntuzongere rwose. Ariko si reba, uramutse wanduye indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina, uburwayi umutezi cyangwa mburugu, koko naguheka muki? Nta mwaragize no gukundana. Nta kibazo rwose, nanjye Nta mwana kibazo afite, ni ndamwishimiye. njyewe. Nta kibazo. Oya, wowe twabaye inshuti. Oya, nta Wowe kibazo nimba wowe mwariyunze, wowe bifitiye twariyunze. umuryango. Twariyunze. Nyine ugomba Gusa kunyura nyine ko iyo ni umugabo wanjye, nta ikintu kibazo. ugomba gukora ni kimwe. Turiya turabona twarahiriwe. Ikintu ugomba gukora ni kimwe gusa nyine kandi Gusa nta kibazo, ni ahubwo karibu mu ahubwo rugo. Reka nze muzaniye akantu, reka nze mwe muganira ahubwo gatoya nk'abantu kamba muzaniye akantu, nze hajya akantu ku ibotike. Nese chéri, iyo ureka nkajyanya? Oya, wowe usanze amafaranga ntari ufite kofi, wowe gira ikofi agora mwino minsi wari ukugira umano ari bavura mwe muganira umushyitsi nanjye. Oya chéri, ni ukuri nta kibazo, ariko nta kibazo, gera iwawe. Tebuke. Yego. Nakura twabaye inshuti se, byararangiye, nta n'ikindi kintu nakwiga mugayamo. Ubwo se mwiyunze ryari? Wowe waje kubimbwira ryari? Nese kuki utabimbwiye ko tuvugana kuri telefone? Narayibuze. Eh? Narayibuze. Wayiburiye telefone? None barayibye. Ni wa nta nimero yanjye wagiraga rero? Ahubwo barayibye, ahubwo umva se n'ubundi yagiye ese? Gusa nari namaze kumva rwose. Kirasa nta rugo nkikundere gusa. Ndazi ko ajya ukunda. Urabona twifite, urayibuze. Ariko yabaye mwiza ese we kwitama gusa se kubana. Cyagiye kamana shaka muganga kaza. Reka mwibaze duhura. Nuba rero inshuti yanjye, wabona twabwiye kunywa ka Amstel se, kandi ntayineze gushoboye. None gasaza ariya ku makabari yose, reka da. Zashize. Reka da. Se nta kintu. Urabona za kamyo zajyanaga kuri depo zazanaga inzoga, imwe ngo yaguye hariya mu Kagera. Kubera imvura? Kubera imvura ya Ariko imvura nayo None ga nuvuga ngo amagare, ya magare yose yatundaga inzoga yose duhe yose ari kugaruka ngaha. Inshuti yanjye, ntugire ngo kwiyumva kandi kunywa. Asa nta kindi yanywa Oya. ndamwenda. Nta kintu nywa, ni Amstel gusa, bigatuma atakumenyera. Ninywera yonyine. Kumbe. Mushobora kuba munasohokana ariko. Ahubwo Cyane. Ndibutse mu rugo kugenda nanaguherekeje ukanataha sinibije tubukeyeho amasaha arakuze kuko nagiye kugenda mu kazi mu kanya kanya. Ariko bore koya reka ngo tugende ngwerekeje ahantu kwa Minani hirya hariya kandi kwa Minani yakaba ari kwa Minani ukamufata gutahana inyota. Mbese chéri, iyo ureka byibuze nkamuherekeza nkamuguherekeza. Oya, abagabo bafite ibintu baganira, ziguma hamwe abagabo bafite ibintu baganira. Ariko nawe rero ugira Oya, abagabo bafite ibintu baganira. Nzagaruka ariko. Buriya mugore we Sinzira rwose, nkunda ko wumva, sibyo? Umva Ujye ibyawe. unyubahisha nka mukuru wawe, narakureze narakuvunikanye, urabizi. Asubira mu byo wari urimo.